Ngiye kubasuhuza nshuti bakunzi ba filime Urukundo rw'Inzitane, nanabaha ikaze. Niba uri mushya, ndakwinginze kora subscribe kuyica no kugira ngo filime tuzajya dushyiraho zitazajya zigucika, kandi ukore share, ufungure n'inzogera, kuko hari abantu benshi batwandikira batubwira ko filime bayibuze kandi filime twayisohoye, akatubwira ngo yatinze gusohoka. Tukabona amamesaje menshi atubwira ko filime yatinze gusohoka, ariko tuba twayishyize hanze. Kubera ko uba utakoze subscribe, ntabwo ushobora kuyibona. Kanda kuri iyo buto yanditseho subscribe y'umweru, ubundi filime ujye uyibonera ku gihe. Ubwo rero duherukana muri episode ya 53, mbibutse ko iyi ari channel yacu ya kabiri yitwa Impanga Films. Tunyuzaho ubusesenguzi kuri filime twabagejejeho, ubusesenguzi kuri episode twabahaye. Ikindi, naho namwe munyuza ibitekerezo. Turateganya no kubaha nimero muzajya munyuraho mujya muri groupe ya WhatsApp y'abakunzi ba Impanga TV, aho muzajya mubonera buri kimwe cyose. Rero tugiye kubanza turebere hamwe episode ya 53 yarangiye ite? Ese yarangiye neza cyangwa yarangiye nabi? Muratubwira muri comment, mutubwire n'umuntu mukumbuye cyangwa n'uwo mushaka ko twashyira muri filime bikarushaho kugenda neza. Ibyo byose murabitubwira muri comment. Tujye kurebera rero hamwe episode ya 53 yarangiye gute. Duherukana rero muganga cyangwa dogita ari kugira inama Rugero, amubwira uti: "Subira mu rugo rwawe, ugende uhe umwanya umugore wawe Darlene, mwicarane kugira ngo mutazatandukana. Kandi ikindi, uve muri ziriya nshoreke zawe, uve muri za nshoreke zawe, kuko arizo zituma utajya udaha umwanya umwana wa abana bawe cyangwa umugore wawe." Iyo nama ya muganga mwayumvishije mute? Ese ni inama yafasha Rugero, cyangwa murabona Rugero azayikurikiza, cyangwa murabona ari guta inyuma yahuye, mugani wa ba bandi babivuga? Ikindi tugiye kurebera hamwe rero ni iby'urukundo rwa Derek na Darlene. Hari abantu mwenshi mwatwandikiye mutubwira ati: "Derek na Darlene bakagombye kwibanira, Rugero akagenda, ibyo ntibimureba." Ikigaragara cyo, kubera amakosa ya Rugero, namwe mutangiye kugenda mumwanga. Ariko Rugero ni umugabo wisubiraho, mushobora gutungurwa no mu yindi filime rwose yisubiyeho. Mugire ikintu munatubwira kuri mukecuru rwose, mama wa Rugero utarwaye, ubeshya umuhungu we ko arwaye, akaza akajya mu cyumba hariya cy'umuhungu we, akagenda agashyira uburozi mu gitanda cy'umuhungu we kugira ngo atandukane n'umugore we. Turenze icya mbere cy'uko wenda Rugero asubiranye na Darlene. None se mama wa Rugero ushaka ko batandukana we bizagenda bite? Ni muri episode ya 54, niho byose tuzabikurikiranira. Icyo usabwa ni ukudacikwa, ni ugukomeza ugakanda subscribe, ugakora share, ubundi tugahurira kuri iyi channel tureba uko byagenze. Nakira message zanyu cyangwa comment zanyu mumbwira uko byagenze, nanjye mbafasha kubisesengura. Ikindi ni uko nababwira ngo hari episode nshya tugiye gusohora, iryo ariko ni ibanga mbabikiye. Mwebwe duhure maze kubaha indi episode. Ciao.